Twakomeje rero n'umukire w'umumiliyoneri, niwe dukomeje. Noneho twabonye uwitwa Shafi yikubitanira n'uwitwa Dani. Narinzi yuko intambara igiye kuba, ariko nta cyabaye. Ahubwo Shafi yabwiye uwitwa Dani, aramubwira ati: "Naje iwanyu nje kugushaka kugira ngo tuganire, tube twaganira ku bibazo byari bihari." Undi aramubwira ati: "Se waza kundeba gute, ko waje ukabwira na papa yuko andi inshuti yawe waje kundeba? Byari bimeze bite? Undi azakundeba gute? Njye nabaye inshuti yawe, yanjye nawe ryari? Twebwe twabaye inshuti ryari?" Witwa Shafi yamubwira ati: "Nyamara twari inshuti na mbere ya hose. Rwose ntabwo biriya bintu byagakwiye kuba bidutandukanya, kandi nshaka kugusaba imbabazi. Nizi nari nje kugusaba imbabazi, imbabazi nari nje kugusaba. Rero nta kindi kintu kibi cyari kinzanye." Ariko murabyibuka yuko Shafi nta keza kamugenza cyangwa se turi bunatinde, kuko Shafi, uwitwa Dani yamubwiye ati: "Rero ntabwo ugomba kumfatira mu muhanda, ibyo uzanshake tubivuganeho." Ariko Dani icyo agomba kumenya ni ukwitonda, akitondera uno musore, kuko ntabwo yoroshye. Twaje kubona rero nyuma y'uko Alice na Cedric bamaze kumva ibyo Gihozo yari amaze kubabwira yuko yatabaye Shalomo, uwitwa Alice yavuze ati: "Nyamuneka, ibi bintu chéri turimo kugenda tubona ni ibiki, ko birimo kuza byihuse, birimo kuza bitugwirira byihuse, ni ibiki?" Undi amubwira ati: "Ibi nyine natwe, nanjye byancanze nyine, niko isi imeze." Undi aravuga ati: "Rero njyewe ku bijyanye na papa ntabwo nzigera nongera kwirwa mwitaho ngo njye kumwirukanka inyuma, kuko uko nabigerageje n'ubundi ntabwo yigeze abasha kunyumva." Ariko Cedric nk'umugabo mwiza, nk'umugabo ushyira mu gaciro, aravuga ati: "Nyamara wikomeza gucira iteka umubyeyi wawe, wasanga nawe nyine atari we, wasanga nawe atari we. Cyane cyane ubu ngubu ninjye wagakwiye kuba murakarira, kuko njye nta cyiza na kimwe muziho usibye kuba nyine yarakubyaye tukaba dukundana, n'ubundi nta kindi cyiza muziho." Witwa Alice aravuga ati: "Oya, njyewe ibyo ngibyo bireke, keretse witwa Shalomo nimba koko aharamutse, nimba hari, azagende amubwize ukuri, amubwire byose. Njyewe papa azi ari we uzizana ambwira ati abone yuko ibyo twamubwiraga ari byo. Naho ubundi njyewe ntabwo nzongera gufata umwanya wanjye." Alice yatsimbaraye, avuga ati: "Sinzongera gufata umwanya wanjye njye hehe, njye kwirwa kuri papa, narangiza ancunakuze bigeze hariya." Twaje kubona rero, tuhita twibonera uwitwa Papa Alice arimo gutakambira cyane umusore, wamubwira ati: "Rero mwana wanjye Dani, niwe nsigaranye, niwe twumvana," ati: "Ndagira ngo umendahendere cyangwa umbwirire Alice na Cedric, ubabwire yuko mbakeneye, kuko ibintu byose nakoraga byari ukubera ibinyoma bya Shalomo, byari ibinyoma bya Shalomo." Undi aramubwira ati: "Rero ntabwo nabona aho njya gutunguka Alice ngo njye kumubwira gutyo, ahubwo wowe uzafate nk'iya mbere nyine, cyane cyane ko nawe ari wowe unazi yuko wakoze ibintu bitari na byiza, bibi cyane, byo kuba wagakwiye kuba waratwizeye, kuko ntabwo twari turi bakuru, cyane cyane ko wanatwirereye. Muri make wari kumva yuko uburere waduhaye tutari kukubeshya." Ati: "Rero kuba wenda warabirenzeho, ukajya kumva ahubwo uburere bw'uwundi mwana akaba ari buza kubeshya umwana, abana bawe ntubumve, wowe uzafate iya mbere ugende wibwirire Alice, ubimubwire, naho njyewe ntabwo najya kubimubwira." Dani arangije arihagurukira, arigendera. Ariko bigaragara yuko noneho Papa Alice yemeye guca bugufi, arimo kugerageza uburyo bwose yongera kwiyunga n'abana be. Twaje kubona rero uwitwa Gihozo. Gihozo yaje kwegera Tricia, aramubwira ati: "Rero Tricia, ntongere kugira ikibazo cyangwa ubwoba bw'uko Shalomo adahari. Arahari, ni njye wanamutabaye, ni njye wamutabaye. Kandi ikindi, Shalomo ndanamukunda, ndamukunda, turakundana, ariko twari tutarabona aho uyu nguyu Shalomo na na Gihozo bakundana. Gusa twabibonye yuko Gihozo akunda Shalomo. Ibi ngibi twarabibonye cyane cyane yuko yanamutabaye, ibintu bimeze neza. Trisha rero yamubwiye ati: "Rero wawe ndakwishimiye rwose nimba ari uko nguko bimeze." Twaje kubona rero uwitwa Shalom afata iya mbere nk'umuntu w'umugabo, agenda yegera Cedric na Alice, ababwira ibintu byose uko byagenze, arangije abasaba imbabazi. Gusa ariko ntibamwizera, kuko na mbere yigeze kubasaba imbabazi, ati: "Ibyo ngibyo ntabwo twabyizera." Undi amubwira ati: "Nyamara njyewe nasomye ku rupfu," ati: "Kandi ikindi mpamvu ubu ngubu aka kanya mfite undi muntu nkunda, mfite undi muntu nkunda ngomba kurinda." Bigaragara ko nta wundi muntu yavugaga ngewe usibye kuba yavugaga uwitwa Gihozo, kuko yamubwira ati: "Njye mfite undi muntu ngomba kurinda kandi nkamurindana na famille ye." Kuko twarabibonye, iyo aba ari ushaka kwica Lisa aba yararetse bariya bicanyi bakamwica. Rero yaciye bugufi arababwira, noneho mu mutima mwiza wa Alice arangije amubwira ati: "Rero dore niwe waneranyije n'umubyeyi, wowe uzahaguruka ugende umubwize ukuri kose." Ariko turabizi yuko ukuri kose ubu ngubu usibye Shalom ko atabashije kuba yabimubwira, ariko Shalom n'ubundi ibyo bintu nibyo yahereyeho, biri mu bintu bya mbere yahereyeho byo kubanza kujya gushyira uriya musaza imbere, kuko cyane cyane ubu ngubu nuko Alice ataramenya yuko papa we arimo kumushakisha uruhindu, amushakana n'umukunzi we witwa Cedric, ngo abe yabashyigikira, noneho abasaba imbabazi, maze ubukwe bwabo bugende imbere, noneho bumeze neza, ahabwe umugisha wa kibyeyi, ibintu noneho bibe bimeze fresh cyane. Twaje rero kubona Alice rero yamubwiye ati: "Ugende umbwirire, uvuge ati ngewe numara kubikora gutyo, umaze kumbwirira papa, ngewe ibyo byose nzahita mbyemera, nzahita nguha imbabazi nta kibazo." Aho ngaho rero twavuye, turangije twigarukira kuri nde? Kuri papa Alice. Papa Alice rero yahamagaye umukunzi we, ari we mama Alice, aramubwira ati: "Rero ndagira ngo unsabire imbabazi abana, unsabire imbabazi abana rwose, kuko nabuze ahantu mbahera, unsabire imbabazi abana." Rero nk'umugabo, nk'umugore we, yambwiye ati: "Nta kibazo, ndabigukorera umugabo mwiza." Undi amubwira ati: "Nubinkorera rwose nkongera nkiyunga n'abana banjye, nzagukorera icyo ushaka cyose cyose." Bigaragara yuko papa Alice nta kindi kintu akeneye muri aka kanya usibye kwiyunga na Alice ndetse n'abana be bose, ibintu bikagenda neza, bikagenda fresh, kugira ngo umuryango wongere use nkaho usubirana neza. Twaje kubona rero, twibonera uwitwa Tricia ahamagara Lucky, aramubwira ati: "Njyewe niboneye Shalom aza hano." Gusa Lucky ntabwo yabashije, ntabwo yabyemeye, ariko sinzi impamvu Lucky atabyemera, kandi na Ariya yaramubwiye ati: "Shalom ni muzima." Mwibuke yuko Lucky ni umuyobozi, ashobora guhita atangira nyine guhiga Shalom, ariko byose ntekereza yuko icyaba kimukurikiranyweho byaba ari icya company, kandi witwa Cedric afite uburenganzira bwo kuvuga ngo: "Shalom ngiye bitewe n'impamvu iyi n'iyi, ikirego nyimuvanyeho," bikaba byagira uwitwa Shalom umwere cyangwa udakurikiranywe n'inzego. Biraterwa rero n'uburyo Shalom ari bukomeze kwitwara kuri Cedric na Alice, kugira ngo Cedric abe yabasha kumwizera, narangiza amukureho ikirego, kuko niwe wamureze muri leta. Aho ngaho rero twaje kuhabona, tuhita twibonera uwitwa Pucuri ari kumwe n'uwitwa Dani, ariko ubona Dani bari kwiganira, ntabwo batindeho, ariko Dani icyo yarasaga ku ntego kwa kuvuga ngo: "Uri umukobwa mwiza, uri mwiza, uri mwiza, wambara neza," ibintu nk'ibyo ngibyo, ubona bisa nkaho na Dani ashobora kuba yaguye mu rukundo, cyangwa arimo gusa nkaho arimo guporopoza uno mukobwa yuko bakundana, kuko na Trisha yaje arangije arababona, ahita abikomoza avuga ati: "Nyamara ndimo kubona mwebwe mushobora kuba mwakunda." Iyo abibwiraga Pucure ko bisa nkaho ubona na Dani rwose ashobora guhita yikundanira na Pucure kugira ngo amuhoze amarira amaze iminsi yo kuba yarabuze Kami. Rero twaje kwibonera umukobwa wacu. Gihozo, intwari turimo gukunda muri ino minsi, urimo gushyira ibintu byinshi ku murongo rwose, ari kumwe n'uwitwa Shalomo. Twamaze kubona yuko yari yagendaga anavuga yuko akunda Shalomo. Yabwiye Shalomo ati: "Rero Shalomo, nyuma y'igihe kinini hari ikintu nshaka kukubwira mu masoni menshi, kuko umukobwa utagira isoni nta nubwo abaho." Mu masoni menshi, mu rukundo rwinshi rwuzuye mu maso, arangije amubwira ati: "Wareka nkagukoraho?" Ati: "Nta kibazo rwose, nkoraho." Ati: "Rero hari ikintu nshaka kukubwira." Ati: "Rero nta kibazo, mbwira, nguteze amatwi." Ati: "Ndagukunda." Hano rero nta rindi jambo dutegereje usibye kumva Shalom avuga ati: "Ndamukunda, nanjye ndagukunda," kuko aba bana barakundana, twagiye tubyumva Shalom abivuga ukwe, n'uwitwa Gihozo abivuga ukwe. Rero Gihozo yatanze Shalom, arangije amubwira yuko amukunda. Rero mukomeze mugire ibihe byiza, dukurikirana ubutaha cyacu. Mukomeze mugire ibihe byiza. Mbibutsa kujya muri comment murebe link tuba twashyizemo, mukandiho, murebe filime tuba twashyizemo. Caca, mukomeze mugire ibihe byiza.